Ndimo ndakumva, murakoze cyane. Okay. Hari igikorwa mwateguye, ndi kugenda mbona ku mbuga zigiye zitandukanye, abantu kugenda basharinga hirya no hino. Mu by'ukuri ni launch yo kumurika abanyamakuru bafite aho bahurira n'imyidagaduro. Kino gikorwa mwagitekereje gute kugira ngo babashe kuba mwagikora? Urakoze cyane, Yusuf. Hashize amezi agera kuri 6, agiye kuzura 6, tumaze kubona ubuzima gatozi, tumaze kwemererwa kuba nk'ihuriro, hari ibikorwa bitandukanye twakomeza kugenda dukora. Niyo mpamvu rero nk'ihuriro ry'abanyamakuru bakora imyidagaduro mu Rwanda, ariyo Rwanda Showbiz Talent Forum, reka tulaunchinge bidakase. Ahantu hose iri mbere yo kuvuga ngo abanyamakuru ni industry, bamwe na bamwe witwaye nabi amenya aho aza kubarizwa nanone. Rero no kugira ngo dufashe barumuna bacu yenda baza mu itangazamakuru cyangwa se muri kano kazi batabifitiwe ubuhagije, kuba twabategurira amwe mu mahugurwa atandukanye kugira ngo tube twakora akazi kacu kinyamwuga, apana kumva ko ari gukora freestyle. Umwana wese ushatse kuza mu itangazamakuru abyuka akaza, ariko aba afite ibintu agomba kugendera kugira ngo abe yakwemererwa kwitwa umunyamakuru. Twabonye ku rutonde hariho abahanzi bagiye batandukanye, gusa twavuga ko abanyamakuru bakora ibijyanye na showbiz ni bamwe mu bantu bari inshuti cyane n'abahanzi bagiye batandukanye kandi benshi. Bisa nkaho umubare w'abahanzi navuga ari bakeya par rapport wenda n'abo abantu bari bitegaga kuba babona. Kugira ngo mufate uno mubare no kugira ngo mugende muselectinga bano bahanzi, mwagendeye kuki? Nk'uko bivuze, abenshi koko ni inshuti zacu, abenshi nitwe tubamenyekanisha, abenshi baje ejo bundi ariko ubu ni abastar. Twabishyizeho imbaraga nyinshi kugira ngo babe ari abastar. Ntabwo biba byoroshye kugira ngo ubone selection nk'iyi cyangwa kubone liste nk'iyi ngiyi, gusa bisaba nanone umutima ukomeye kandi no gufata umwanzuro. Abahanzi rero bari kuri afishi, iyo utanze igitekerezo ku bantu, hari umuntu uhita ubyumva vuba, hari n'uba ushaka kugira ngo ubanze umusobanurire yumve impamvu atekereje ibintu byinshi. Rero muri aba ngaba bari kuri afishi nibo batatinze, bahise babyumva, bumva n'impamvu dushaka gukora iyo launch, baratwemerera. Kugeza ubu ngubu ni benshi nanone barimo kudusaba ko bazaboneka cyangwa se bazaza kuririmba. Bitewe n'igihe twe tuzareba nka team irimo kuorganiza ino concert, turebe abashoboka ko twabahereza uwo mwanya, yafata indirimbo ebyiri cyangwa se imwe. Tugana ku musozo, ni iki noneho wasaba Abanyarwanda? Ni iki mu by'ukuri wababwira? Ikintu nasaba Abanyarwanda ni kimwe, nuko bakwiye kuza kudushyigikira, kubera yuko nimba tubagezaho amakuru baba batazi, usanga nawe ubwawe hari abantu bakwiye, hari abantu bagukurikirana. Umunsi nibaza bazabona Yusuf, bazaza kumuvugisha cyangwa se bazanamenya n'umuntu wundi wumva kuri radiyo batarabona uwo ari we. Rero icyo twabasaba rero ni uko bazaza tukishimana kuri uwo munsi, babone abo bahanzi, natwe ubwacu duhure nabo. Mbese ndibaza ko ubwinshi bwabo cyangwa se umubare wabo uzaba ungana uko ariko kose, tuzagerageza kunezeza cyane. Yeah, man. Reka tubashimire cyane. Murakoze cyane. Mukomeze tugire ibihe byiza. Murakoze cyane.